bahaye ikaze kuri Mama Sharon official ndetse na Kwizera Yesu TV. Reka tukomeze tubashimire uburyo mukomeje kwakira neza ubutumwa bwiza mu biganiro mu ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye. Reka rero aka kanya nk'uko muri kubibona dufite abatumirwa, turi kumwe na evangeliste Mama Sharon ndetse turi kumwe na Dr. Pastor. Reka muri uru ruhande cyangwa muri uno mwanya dutangirane n'isengesho. Reka dusabe Mama Sharon adusengere. Turagushimye nyakubahwa Imana kuguye mwanya unyongezo ndetse n'uyu munsi watwongeje kugira ngo dutunganye ibidatunganyije, kugira ngo ubwoko bwawe bwunguke kandi bwaguke, udushyigikire kugira ngo iby'umumaro ndetse n'iby'agaciro bigera ku bantu bawe birusheho kunyura muri twebwe, utubere inkunga, utubere inkomezi. Turakwinginze kugira ngo amagambo yose tuvugira aha hantu abe arayo kwagura ubwami bwawe, abantu bawe barusheho kuva mu bujiji no kujijuka. Kugira neza kwawe turakurindiriye, ushyigikire buri wese uri muri uyu mwanya kugira ngo ubutumwa bwamamare, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Murakomeye, meze neza cyane, turashimira Imana. Amen. Ariko iyo umuntu akuriye mu buntu bw'Imana agakura mu bwana bwe, mu bugimbi, mu bwangavu, agashaka akabyara akaba igikwerere cyangwa akaba jigija, agakomeza akagera mu gihe cy'ubusaza, imisatsi ibiri kaza akiri mu buryo uba wumva biryoshye gute papa? Biryoshye kuko n'ubuntu ntabagiriwe. Kuko hari benshi baba barifuje kubona uburyo nk'ubwo ngubwo bw'ubuzima cyangwa se bw'ubugingo ntibikunde atari uko babyanze, kubera impamvu zitandukanye. Niyo mpamvu dushima Imana y'ubuntu atinze mu gakiza agasaziramo, ni umugisha. Buriya se hari akamaro bigira mu ruhande rw'umubiri ku buryo umuntu aba mu gakiza bikamugiraho izindi ngaruka nziza? Cyane rwose. Kuko tuvuge iyo ukijijwe ngende mu itorero tutanywa inzoga mu rugero, urumva kutanywa inzoga ntunywe n'itabi ntabwo bivuze gukizwa. Ibyo ngibyo byo bivuze kuko ntabwo nigeze ko bavuga ngo gukira ngo ntarakizwa ngo nkinywe inzoga ntunywe n'itabi, ariko nibura nk'uko umbajije kutanywa inzoga birinda ubuzima bw'umuntu, kutanywa itabi birinda ubuzima bw'umuntu. Hari imyaka yapunguka ku muntu kubera ko anywa inzoga, hari n'imyaka yapunguka ku muntu kubera ko anywa itabi. Ubwo rero iyo umuntu akijijwe ntajya muri ibyo ngibyo, bituma imyaka ye yiyongera akaramba ku isi. Ikindi hari ibyaha umuntu aba atajyamo, ndetse twirinda ibyaha muri rusange. Ibyaha nabyo bishobora kuba urwango rwo gutuma umuntu akenyuka. Tuvuge umuntu asambanya akarwara sida, ashobora kugenda gupfa binumvikana, cyangwa se arwanye bakamukubita icupa mu gahanga, ashobora gupfa cyangwa agakomereka agakenyuka. Hari ibintu byinshi agakiza biturinda, ibintu byinshi bibi turindwa kubera ko dukijijwe. Bityo gukizwa harimo inyungu, harimo inyungu ku bugingo umuntu akazajya mu ijuru, harimo n'inyungu ku mubiri umuntu akiberaho neza. Tuvuge nkange nakijijwe nkiri umusore, nakundaga inzoga cyane icyo gihe, ariko urumva wakundaga kunywa kahe gacupa Primusi. Icyo gihe cyacu hariho icyo bita Primusi Avenue du Flambeau. Yari Primusi ifite icyapa cya Congo, yabaga ihiye. Niho bakunze gukura ijambo rivuga ngo Primusi y'icyapa. Iyi cyapa urumva nakundaga inzoga, noneho bigatuma umuntu n'igihe cyo kuryama kikaba gikeya, kuko umuntu ataha nyine amasaha yagiye kubera ko yatunze mu kabari, urumva ukaryama amasaha angahe make ukabyuka. Ariko ubu ngubu umuntu araryama kuri gahunda, ukaryama ku masaha yo kuryama ukabyuka washize umunaniro n'ibitotsi. Hari ibintu byinshi bibi agakiza katurinze. Waba warigeze gusindaho cyane rwose ndetse ntarwanye
ariko narasinze ikintu wakoze wasize uko ukakibuka ukavuga bukeye ukavuga tari ku mana yanjye ure ni ubigi naba ngiye kwigisha abantu gukora ibyaha bavandimwe iyo banyoye bakora ibintu byinshi bibi birashoboka bavandimwe mwari mudukurikiye byari byiza ko dutangira n'umusaza tubwira ngo tunamenye n'aka kantu ngira ngo murakumvishe murabona aracyakomeye aracyari strong ariko ndibwira ko wa mugani wanyuze muri ibyo byose arasukuma ariko nuko byari bigeze reka mu nkundi rero twinjire mu nsanganyamatsiko ngiye kubabaza ngo mbese ni uruhe ruhare abakozi b'Imana bakwiye kugira mu bufatanye mu ivugabutumwa ese gufatanya mu ivugabutumwa ni ikosa cyangwa nubwo nk'ubu uyu munsi maze iminsi mbona Kwizera Yesu TV Mama Sharon official biri kombine murakorana nta kibazo hacyo bibateye nta shari ese byaba byaruturutse kuki Mama Sharon byaba byaruturutse ukundi bankubwiye kunsi biza tu okay ubundi hari n'igihe turenganya abantu ngo ntibafatanya kandi kubera ko abantu bahuza bitewe naho bahuriye yego ubundi umucyo n'umwijima ntibijya bibana ngo bikondane kandi burya nubona hagati y'abantu harimo amakimbirane uje umenya ngo umwe akorera Imana ndakorera shitani kuko Imana ntibya irwanya Imana ntanubwo shitani ajya arwanya shitani kuba rero nahuzana kwizera Yesu TV nuko nta shitani hari ari kwizera Yesu TV nta shitani hari ari Mama Charlene official nta shitani igize gute nta shitani hari kandi ubundi nuko byari bikwiriye ntabwo cyazaboneka ikibazo cya views se umwe yashyizeho ikiganiro mbere cyangwa rukagisaba okay ndabizi ko ari ngiye mu ruhande rwanjye ntabwo ngiye kuko nahembwe na ntuza na YouTube yego kuko ndindiri ibiryo byayinzara za yazanyica nawe rero ndabizi ko abo bantu barindiriye kurya ruko bayabonye ntago turimo ubwo rero aba bantu wa muntu uzishyura inzu kuko yarebye hariya burya no kukuniga yagukuramo ingoto namara rwose akayishyira hari akurukoma ku ruhande rero nta kintu mbese dufite ishyaka ryo gukorera Imana ikindi turi abantu bihaye ubundi ahangaha chano tuvuze chano Mama Charlene official abantu bashobora kuvuga biti hari ibintu byadutse abantu bazikora umucuruzi yego muri makereka nko bazika ikintu wenda niba ari nanjye ukikubaje intumbero cyangwa impamvu yo kugira ngo ushinge YouTube channel yego abantu bashobora kuvuga bati uri umugore buri yaratwika niyo mpamvu buri ari gusarura niyo mpamvu ari gusa neza mu buryo kuri intego ni iyihe uko biri kose wende nagiye mbivugaho nimba hari ibintu mu bitekerezo byanjye no mu bwenge bwanjye ntigeze nsengera ntigeze nsaba Imana ntigeze nifuza n'umunsi wa rimwe no gufungura ngo ngire YouTube channel yanjye kuko ndabizi neza ko hari igihe cyageze abantu baramamagara batandukanye bakambwira ngo wafunguye iyawe turashaka kugushyigikira tukugurira ibikoresho rero buriya kuva nahamagarwa umwuka wo gukorera amafaranga ni umwuka Imana yagiye intsindira njyewe njya kagabuye kanimba numva nakora ibintu bijyanye n'ubushake bw'Imana nanga kuyikora ntago nifuzaga yuko Imana yambona muri iyo sura yuko ari amafaranga kuba naratangaga ikiganiro ku mantu zatandukanye abantu bakihana abantu bakamamagara numvaga ari ibyo bigize gute bihagije ariko njya mbwira abantu ngo Imana itumenyera iby'uyu munsi n'ibyejo kubera impamvu yayo iyi ntuza rero ni y'Imana niyo yayifunguriye kuko uburyo byanjemo ari n'abanyamakuru twakoranaga barabinyingingiraga wakoze ntuza yawe nkumva ni ntago nshaka izo stress nkareba ngo kuwa mbere ngo harajyaho ikintu yaba nkumva ngiye gusara nti nzajya mbaha ibiganiro birangire kuko njyewe bafite iriba Imana yamfukuriye ngomba kunywa nkashira inyota ngomba kurya nkashira inzara ngomba kwambara nkashira imbeho kuko nayigira cano ntayigira ya umuyoboro wuko ngomba kubaho nge Imana yarawonteguriye Imana rero ijya gufungura iyi cano ubu maze kubibona yagira ni nk'urusengero Imana yafunguye aha kugira ngo umuntu ushake ibintu by'ubugingo bitavangiye ibintu bitarimo mbese navuga ngo ni nk'amata y'umwuka adafunguye umuntu ushake iby'ubugingo bitavangiye bitarimo ibintu nk'ibyo
nukoza kwa mama Charlene official kuko ubona inyigisho zinyuraho ni muguro zibaho ni ibintu bibihenze nago wapfa kubibona handi ni imana yakoze ibi bintu kubera yuko ndibuka umunsi byanzagamo byanjemo ukuntu nyuma ndibaza n'ubundi habaye iki ariko ubu ngubu nabonye impamvu iyo uri wawe uburi wawe nk'ubu ngubu ibintu byose biri mu mutima wanjye ndagenda nkabisohora igihe nshakiye ntavuze ngo ndarindira uri yarangiye ngo mpamagare ngo iki mbese ni iwanjye bishatse kuvuga ngo n'uburyo ntambutsamo ibyigisho byanjye n'uburyo bunyorohera kandi bwaguka ku buryo ahandi wenda Imana yabonaga ko ahandi ntazajya mbisohorera igihe cyangwa mbisohore uko bindimo ifungurica no kugira ngo ubwami bwa mamari ubu rero nayo iriho kugira ngo abantu ubwami bw'Imana bwaguke bwa mamare nta yandi mafemba nta kindi kibazo mfite kandi njya mbishimira Imana cyane hanyuma papa bibi uyururuhare nk'iyurebye ama channel ya YouTubers yaba YouTubers bafite ama channel byagikirisitu bakagombye gukora bate mu rwego rwo kugira ngo ubashe kwagura ubwami bw'Imana kuri ayo mirongo Imana yabahaye ubundi mbere yo kuba abakozi b'Imana turabana b'Imana yego Yesu yaravuze ngo mu bumwe n'abantu bazamenyeraho ko muri abana b'Imana yego kuba umwe ni ikimenyetso cy'uko abantu arabana b'Imana noneho abakozi b'Imana bari ku macenoze bakwiye kumva mbere na mbere ko ari abana b'Imana bakagira ubwo bumwe Yesu adushakaho kandi ubwo bumwe nyine burya ni ikimenyetso cy'urukundo baba bafitanye kuba umwe bituma n'imikoranire y'abakozi b'Imana ishoboka iyo n'abakozi b'Imana babaje kumenya ko ari abana b'Imana bakaba bazi shebuje uwo ari we bakaba bazi ko ari abakozi b'Imana bakwiye gukora ibintu byuzuzanya bidasekurana ahubwo byuzuzanya ubwo ikimenyetso cy'uko abantu bazi abo bari bo ni uko bagira ubumwe none ubwo bumwe bugatuma banakorana ari nacyo umbaje ngo uti byagenda gute hakwiye gukorwa iki nuko abantu baza kuba abantu baza abo bari bo ko ari abana b'Imana bakaba ari n'abakozi b'Imana bakarangwa n'ubumwe n'urukundo noneho gufatanya bigashoboka ubwo nanze kuvuga yenda byinshi ariko mu by'ukuri dukwiye kurangwa n'imifatanyirize hagati yacu nk'abakozi b'Imana kuri YouTube abafite amacenozi bagafatanya abafite amatorero bayoboye bagafatanya ni ikimenyetso cyiza umuntu wavuze ngo ntabwo yamenya agakiza k'umuntu uko kangana ariko aravuga ati nshingiye ku ijambo ry'Imana icyo nakwita kristometre cyangwa se igipimo cy'ubukristo kirangwa n'urukundo n'ubwo ni umuntu w'ubuntu afite urukundo muri we uzamenya ko mu by'ukuri utibeshye cyane ko uwo muntu abakijijwe urukundo ni ikintu cy'ikimenyetso tubasha kwifashisha twebwe nk'abantu cyagufasha kumenya niba umuntu akijijwe ariko nubona umuntu arangwa n'inzangano yanga inyoni yanga imbeba ni pusi ni byose yanga abantu yanga mbese ibintu byose yanga abantu nta rukundo rubamo ushobora kumushidikanyaho yego ntituzaca imanza ariko urukundo ni ikipimo cy'agakiza mu buryo bwacu bwa kimuntu twabasha kwifashisha kugira ngo tumenye ko umuntu akijijwe ubwo rero ntabwo abantu bashobora kuba bakundanye gukorana byange yego ahangaha hari ikintu gise ntekereza ese cano zose abazikoresha nubwo zivuga Kristo cyangwa se zikora ibikorwa byo mu rusengero bivuga butumwa hari ahantu mbona bishobora kugorana ese nka cano ishobora kuzaniraho abantu basebanya ishobora kuzaniraho abantu barwanira kuri cano uwo muntu yahuza imikorere hari akantu mama Charlene yigeze kuvugaho ati abahuje badafite iyo umuntu satani harwanya satani n'Imana irwanya izi cano zombi byashoboka ko byahuza
hari channel wenda Danny TV ngewe nkoyora ibintu byose kuko nifitiwe vikwishakira byuzi byo byose nazana na nibishego nkaba nashiraho ariko hakaba na Dr TV iyo umugambi wayo ni ukuvuga ubuzima bwa Kristo gusa donc mu rusengero kuri YouTube aba bantu byapfa koroha ngitekereza yuko abantu bafite intumbero imwe ufataga ntago bigoye kandi na byiza ariko bigira intumbero zisa nkaho zitandukanye tuvuge niba umuntu afite channel ye harimo yari ijambo ry'Imana rimwe na rimwe yakubunda agashyiramo ibintu bya business byo gushakisha yenda ubuzima hakaba naho yenda byajya bivangavanga hamwe na hamwe biragoye kugira ngo utari n'umuntu yenda ufite intumbero yo kwigisha no kubwiriza gusa ariko baganiriye bakareba uburyo bashobora guhuza cyangwa se kugira aho bahurira bombi bakamumvikanaho cyane cyane ubwo uri mu murongo cyane cyane w'ijambo ry'Imana niba ufite impungenge cyane kuko abadashaka ko atundi twinjira mu ntego ariko baramutse baganiriye bagasanga ntacyo bihungabanya ku ivugabutumwa mbona nta mpamvu yo kudakorana yagahari bakorana rwose ariko niba umuntu avuga ati yewe gahunda yanjye ntabwo ari ijambo ry'Imana gusa afite n'ibindi nshaka gushyiramo zashyiramo ishyiramo imyidagaduro itandukanye abahanzi bacheza nyine by'isi bashyiremo ushobora kuvuga uti mva ndumva hatudahuje kuko Pawulo niwe wigeze kugira ikibazo n'uwitwa Barnabas ntabwo ndi guca imanza kuri Barnabas ariko Pawulo yavuze ati mva uca ahangaha nawe ndaca aho udatutari guhuza ibidahuza n'ibikuru ariko icyiza cya Pawulo ageze hirya mu nzandiko ze mu magambo yavuze nyuma yavuze neza Barnabas ati mwene data Barnabas nubwo byageze gutya ariko ni mwene data ntabwo yamuvuze nabi byerekana ko abantu bashobora no kutavuga udakora ibintu bimwe neza ariko ntibarwanyane nimuze ntumbere ko ibyo byose ntumusebye hari nibwo twita yenda ibintu bigayitse ariko atari n'ibyaha atari ibyaha ari ukubura ubutumva ye mva si ibyaha ariko ndumva tutari ku murongo umwe birashoboka ahubwo ariko ntugende umusebya ngo umupagani nguyu umuhakato ujye ku isosho aho kuvuga uti mbese umusebye ntabwo ari byiza ibyo wakora byose harimo urukundo ubikora neza burya kandi burya ntabwo dushinzwe kwanga abanyabyaha ntabwo turi abanzi b'abanyabyaha kuko Yesu hari indi muntu bivuga ngo Jesus is a friend of sinners Yesu ni inshuti y'abanyabyaha Yesu yasakunda abanyabyaha icyo yanga ni ibyaha ariko ntabwo yanga abanyabyaha twe kurwanya abantu ahubwo turwanya ibyaha ariko twe kurwanya abantu ahubwo yenda abo twita ko badahagaze neza tubafashe ariko twe kubaha akato no kubasebya kuko ushobora kumusebya ukamubuza no kuba yanagaruka mu nzira nziza ukaba umuciye intege ahubwo twe kubafasha ushobora no kumufasha ibyo yagiyemo nawe akibaza agasanga kuko yenda yaratanye akagaruka noneho mugafatanya mwese muri mu cyerekezo kimwe ahangaha mama Charlene izi mvuga nkoranyambaga mu buryo bw'imikoranire n'indi ese urugabano rw'abavuga butumwa ibintu bakwiye kuvuga ese ubundi birakwiye ko ibintu byose uza uko Imana ibikubwiye biza hari ibintu nabonye mbona bishobora kuba ari nk'urujijo nkibaza se niba byawe kuri wena ndavuga ni wena ngiye nuko utamenya cyane ariko nasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo hari ibiryo bidakwiye guhabwa udusimba tubunaka ariko ukajya kubona ukabona rimwe hari ibintu bivugiwe kuri social media bitari bikwiye kuvuga wenda simpakanye ko ni Imana itanabivuze ariko se ibi ubutumwa bwose buca kuri YouTube ubutumwa bwose niko buhita buza direct ngewe Dani niba umbonyeho
kwenda nakoze ibyaha nasamba urazi uvuga uti imana inyeretse kuri YouTube ndane wasambanye nkwatuze hanyuma ndagira ngo ndewe no muri mikoranire ni imikorere kuko biriho kandi twitwa ko turi kuwa ku murimo w'Imana ibi bintu birakwiye okay hari igihe kimwe Imana yambwiye ngo amatiku yabo bayavanye mu nsengero hamwe bayagiriraga yihishe bayazana ku rwego rw'isi kira kintu kijya kibabaza Imana cyane kikayitera n'agahinda kuza kuri aya macano atandukanye ni ibintu byoroshye yego nta tike bisaba nta bintu birebire kandi umuntu yicara imbere ya kamera akumva yafashe isi umuntu yaba turutse mu cyaro cyahira abandi yashukwa n'umunyamakuru yakicara imbere ya kamera ati nabaye nanjye umustari kandi usibye ko nta n'amakuru bafite umuntu wese waje kuri iyi kamera yizanye azicuza ikintu cyatumye ahaza umuntu wahaje atazanywe n'Imana akavuga atavugishijwe n'Imana hari mu minsi mu myaka imumeza ari imbere no mu myaka iri imbere azajya yitegereza ibintu yahavugiye bimutera isoni kandi adateze no kubigarura kuko burya n'ijambo ryiza uvuze mu gihe kitari icyaryo naryo ntago rijya rigira umumaro ndetse burya ngo Bibiliya iravuga ngo nta n'ijambo na rimwe ry'ipfabusa ijambo ryose ryaduturutse mu kanwa ryose rizajya mu rubanza ubu rero abantu bose baraza bagahohomera hari abavuga nk'ipfuka mu maso bavuga ariko mana wararumbije we akibagirwa yuko ari kubwira isi yose iri kumureba ari kubwira abanyabwenge ari kubwira abadakijijwe kandi kindi nabonye kuza hano imbere ya kamera Imana ikavuga ngo ndaguteguye ngiye kukujyana imbere ya kamera ubwirize isi uba warize amashuri akomeye y'uyu mugabo uba waranyuze ahantu hasobanutse reka nkubwire kuba umuntu atarabwiriza n'icyumba cy'amasengesho n'umunsi warimo ngo abashe guhagarara imbere y'iteraniro n'imbere y'abantu ngo araturumbutsaje kuri kamera ni babandi bakoze Imana isoni ku buryo kuko Imana ibanza kugutoza buri rwego rwose ugiye kwinjiramo Imana ibanza kugutreninga bitewe naho izagira izakugeza iyo ubona uciriritse mu mutwe irabanza ikagucangamurika ikagira ahandi kunyuza ntabwo aze kwigisha isi uri umuntu winjije niyo mpamvu ubona abantu twahindutse ibigoryi bya bigoryi by'abarokore uzi mu bapagani iki kintu uzana icyahe ndebera iki kiginga ariko ibirokore ni ibirezi nta handi bituruka n'aba bantu bidumbukije baza kwicara kuri kamera hanyuma rero ibintu byose ntabwo biza kuri kamera hari amagambo agomba kuza ahangaha hari amagambo agomba kuvugirwa mu rusengero bura nubwo baze ngo yose turayavuga buryo ntituyavuze yose natwe twaba twarabaye nk'abasazi neza nk'abandi ba bantu rero nimukavuga ngo iby'Imana yabatumye byose baba babizana kuri kamera nta mana iba yabatumye umva ntibakayibeshyera Imana yo mu ijuru iyi Imana yatumye umuntu utari umunyamubiri uri umunyamwuka naho yatuma ibintu abantu batemera naho yabigutumye ibyo abantu badashaka naho yabigutumye ibintu bikomeye umuntu watumwe n'Imana ikintu cya mbere imuha ni ubwenge kuko ntabwo Imana ariyo yemeye ibyo birumbo biyikoze isoni biza gutukisha izina ryayo Imana iragutuma ikaguha n'ubwenge naho waba utarakandagira mu ishuri naho waba uturutse mu cyaro cyaherera abandi ikintu cya mbere gupangira n'ubwenge kuko Imana yagutuma n'ubuginga n'ubujije bwose yabiri kukuruha ibi rero byinshi uzabona bivugirwa kuri kamera nta mana namenye n'ukuntu ngo baza kuri kamera bapanze ibyo bavuga namenye ubucakura bwabo bwishi ntarinzi bakabipangira hariya abanyamakuru bakababwira ibyo bari buvuge bakabeshyera Imana bakabipangira hariya bakabaha amafaranga yabo bari busebye bakabipangira hariya mbese bapanga ibintu byinshi urebye ibintu bigenza abantu kuri iyi kamera uba wumva ari ibintu biteye ubwoba rero burya ikintu cyakubwira ko ahanini atari Imana nuko kuri izi kamera abantu bahavugira ibintu bituma abantu bazinukwa ubwere bw'Imana bakahavugira ibintu bituma abantu bazinukwa insengero tubamo
bakahavugira ibintu bituma abantu batuka imana ngo ibigoryi by'abarokore ibirokore n'ibyuzuye urumva kandi imana yitumye ibigira ngo ubwami bwayo bugire gute bwamamare n'izina ryayo rihabwe icyubahiro yego reka twerekeze ku musozo dusoza reka tubaze tuhe papa umwanya mu gihe ibintu bimeze gutya technology na social media ziravuka buri munsi kandi zirakomeza gukora hanyuma dushinge nko ku bintu mama Charlene atubwiye birababaje niba abantu bageze ku rwego bapanga ibintu kuza kuvugira ahantu bavuga imana niba abantu bageze ku rwego bahabwa amafaranga kugira ngo basebye abandi ni ikibazo ahagatangaha umuntu mukuru watanga inama tanga inama ego nta uhanu wahanutse ariko basi ntihabura wakumva ni gute abantu bakwiye kumenya kuvugira no kukorera ivuga butumwa ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ko umaneka gati wicaye ariko wazaje kukamanura ari mama Jolene yavuze ati hari igihe abantu bazicusa wajya kukamanura bikaba ngombwa kuhagara abantu bahinama bo inama yambere no ku yambere no gukizwa niba bitirwa izina ry'Imana bakwiye kuba abantu bakijijwe iki ni kimwe ikindi kuko nawakizwa ngo akora ibyo niba akora ibyo ikindi nuko social media sinzi ko mubibona mwese ifite imbaraga ziteye ubwoba cyane ariko kuko higeze kubaho ibyiciro nyine by'amajyambere atandukanye hajya habaye igihe cyo cy'ibitabo na gusoma ibitabo nabe kandi ibintu bikomeye nabyo burya mu gihe cyabyo none akaza n'ibinyamakuru yenda byanditse ibintu nk'ibyo bagahona bagasoma amakuru muri ubwo buryo ariko ikintu kitwa audiovisuel cyangwa se uburyo bw'amashusho n'amajwi kandi bijya ku ma social media nka YouTube Facebook za WhatsApp n'ahandi za Instagram ibintu bikomeye cyane bikomeye cyane cyane ariko ziko muzi imbaraga zabyo biteye ubwoba ibintu donc isigeze hejuru cyane mu iterambere byite gutyo social media yakubatse nta muntu wakubaka nkayo ariko social media yagusenye yewe isi waguva nta wakubaka ibintu abantu bakinisha social media bari gukora ibintu yenda batabaje gukora ubushakashatsi ngo bamenye ibyo ari byo ariko bari gukina n'ibintu bikomeye cyane ko ibintu social media yagukiza social media yakwicisha social media ni ikintu giteye ubwoba cyane cyane kandi kuko tuvuga ibijyanye na telefone ko abantu bahishanya amamesaje abashakanye bacengana munaguhishe we yitabye cyangwa akayizimya biba bikomeye burya hari n'ingo zasegeze kubera utu mesaje nyuma kandi aka mesaje uwo bashakanye akagwaho ibintu bikomeye cyane uriho kujya kuri social media nko kuri YouTube ugafata gahunda gusebya nk'umuntu umuhemukiye cyane cyane rwose nubwo waba utanakijijwe n'uburyo bwa kimuntu busanzwe ntabwo twemera kuba twasebya abandi yego noneho kuba kijijwe rero noneho umwihariko wacu ni uwuhe hari nk'abo twita abanyempano bashobora kwereka ibintu bashobora kurota ibintu bashobora kugira ubutumwa bahawe ibintu nk'ibyo ntabwo ibyo bintu byose bijya kuri social media iyo imana igutumye ishobora gutuma ku muntu ku giti cye ukamuha ubutumwa bwe ku giti cye kuko niyo igutumye imana ishobora gutuma ku cyumba iyo ndubwira abasenga muri iki cyumba ubabwirije ijambo ugomba kujyana muri icyo cyumba nyine ntabwo rigenewe paruwasi imana ishobora gutuma mu rwego yenda rwisumbuye rwa paruwasi iyo ndubwira paruwasi ko ibintu bibona gutya yenda bakosora ibi ngibi ntabwo bireba itorero ryose mu rwego rw'igihugu imana ishobora gutuma ku gihugu igihugu kibwira ko bimeze gutya bakore gutya na gutya ni ukuvuga ngo dukwiye kumenya ubutumwa twahawe n'imana aho bujya nta butumwa twahawe n'imana bujya ku isi yose byanze bikunze
kuko social media n'isi yose kandi ibintu binabikwa umuntu ahita bisiba reka dahari bidasibika ntibisibika ushobora no kugishyira ukagikoraho mu minota 5 kifashe kimaze kifashe yagifashe iyo cyo kuvuga ubu ngo biza yese zagaruka bigisirikira ubu baye yo uhemukiye umuntu ubu buryo ubuhemukiye forever iyo giteka ryose ubuhemukiye cyane bityo rero nk'abakijijwe ndetse aho ngaho bavugaga dukwiye kuba abantu wise abantu bafite ubwenge kuko murya mu gakiza ntabwo turi abaswa Imana iduha ubwenge dukoresha nubwo utarize hari ubwenge Imana iguha ukabya gutwara neza ubutumwa bwayo ukabujyana aho bugenewe aho butagenewe ntubujyaneyo abajya kuri YouTube rero bagasebya abandi cyangwa se bakavuga ibintu ukumva byari bigenewe nk'umuntu umwe cyangwa se ugasanga n'ibihimbano ahubwo ibyo bintu ntabwo ari byo turabyamaganye ntabwo ari byo kandi n'ibintu byose umuntu azi siko yemerewe kubivuga hari n'ibyo utavuga ari kubizi kubera inyungu z'umurimo w'Imana kubera inyungu z'itorero rya Kristo hari ibyo utakwirirwa unavuga hari n'ibyo Imana ikubwira yenda ikwinforuma iguha amakuru ahubwo itagutumye yego iyi buri bintu byo kuvuga ukabyirukanka no mu buryo bwa kimuntu mu gifaransa bavuga ngo toute vérité n'est pas bonne à dire ntago ibintu byose ukuri kose uzi gushyirwa hanze si ntago bitegetswe si nta tegeko ribigutegeka yego urumva ko tukwiye kugira ubwenge kuri social media tukaba ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga kandi tukirinda gusebya bagenzi bacu yego bakunzi mwumva ikiganiro twari dukoze ko ari byiza ko abantu bahuza ariko nanone hari n'abadahuza kubitewe n'intumbero ebyiri zitandukanye nanone kandi menya ibyo uvugira kuri social media menya igihe menya ibikwiriye menya ibitabikwiriye unibuke ko nimwibutse n'akandi wenda batavuze wibuke ko buriya gusebya umuntu afite uburenganzira bwo kujyana mu rukiko bakagufunga bakaguhana kuko itegeko rirahari reka dusoze ikiganiro twari kumwe na Mama Charlene Official ndetse na Kwizera Yesu TV ukomeze ubane na bo kandi ukomeze ubashyigikire mu buryo bumwe haba kubasengera haba kubafasha mu bitekerezo n'izindi nkunga zose washobora reka dusoze ikiganiro Pastor Dr. Dusengera mwami Yesu tugushimiye ikiganiro cyiza tugize wabanye natwe kandi wadufashije waduhaye inama nziza zo gutangaza turi gushimiye tusabiye umuntu wese uzumva rero kandi akitegereza ikiganiro kugira ngo uzamufashe gufashwa n'ibyo tuvuze kandi bizamugirira akamaro cyane cyane bifasha ubugingo bwe kugira ngo agume muri wowe kandi aguheshe icyubahiro mu izina rya Yesu Amen.